Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa George Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamirira ati: "Yo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni, agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi atazibuze ga. Arashaka, arashaka, aho umugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye, aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantonganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute nzishake, sinamukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi, abiha inkongi y'umuriro ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi? Wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati? Pu! Dore ndajya gutyarisha iyi suka cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi ko yabigenje? Bamaze kumutyariza, umusa w'isuka yawushinze ku kuboko kw'ishati, irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati: "Wanjijiwe, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe? Wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu, cyo ujya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji agenda ubwo, abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti, irakuha. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati: "Yo bobobobobobo!" Ati: "Wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye waza kuyikurura inyuma yawe? Ntacyo uzimarira. Noneho ndahebye, cyangwa ujya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." Joriji Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono, ashumika umugozi mu mukondo, agenda ayikurura inyuma ye, hoki hoki hoki. Igikono nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo, nyina amukubise amaso ati: "Shyuu, Joriji we, ntibakureke, uri inka mu zindi. Nanjye ngo uri inka, ashwi, nayo ntuyigejejeho. Nkuye y'amaso, sinzasubira kukwakura. Ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda, ntukaba."